nk'uko byumva ndetse umaze kubimenyera ucyumva icyo kirango wahise umenya ko ari ikiganiro menya nibo ndetse ucyumva ijwi wahise umenya ko ari Prabhas Jean Pasteur ni ukikugezaho nk'uko reba amashusho nta kindi tugiye kuganiraho atari urukundo rutangaje ni urukundo koko rutangaje ndetse nyine aya mafoto ureba cyangwa se bano ureba nibo tugiye kuganiraho nyine ni abangaba tugiye kuganiraho umusore bamwita Chevney Craig naho umukobwa akamwita Catherine Fernandez bijya gutangira byatangiye school cyangwa se ku ishuri kwibutse neza kuba n'ubumbi bari ba schoolmate ndetse kirenze kuri ibyo bari aba neighbors birumvikana barabaturanye ariko ntajya ku nkuru nyirizina kambaze nkusobanure neza kwibutse neza ko mu bihugu by'i Burayi usanga hari etage ndende ibituzwemo abantu usanga n'imiryango myinshi ituye muri iyo etage niba ubizi neza nk'uko uzi abaturage babagabanyaho uburyo babimuye bakabubakira etage Kanombe mu Busanza bagaturana nyine baba muri etage imwe ni nako no mu bihugu by'i Burayi usanga bimeze ni ukuvuga ngo rero Catherine ndetse na Chevney ko nabo bari batuye muri etage imwe Chevney ko yatuye muri etage yo hejuru naho Fernandez yatuye muri etage yo hasi ni ukuvuga ngo aba baje kumenya neza ko ari abaturanyi ubwo biganaga ku kigo cy'amashuri kimwe ndetse baje no kwiga mu ishuri rimwe aba rero bajyaga batahana muri bisi imwe batashye nyine bagiye mu rugo baje kuba inshuti biratinda ariko nkwibutse nkusubiza imihoho gatonya uyu musore nk'uko mubizi namwe nyine mukiri bato mwari mufite inzozi uyu musore nawe yari afite inzozi zo kuzaba umusirikare agakora igihugu cyamubyaye reka twigarukire inyuma aba ngaba by'ubushuti byaje kuvaho birangira babaye abakunzi barakundana koko karahava nduru ziravuga benshi barabimenya nyine bamenya ko bakundana mu kigo aho biga ndetse no muri karitsiye bari batuyemo birumvikana muri yataje bari batubanyemo baza kumenya ko bakundana nyine ariko ntibwaje gutinda igihe cyari kigeze ngo umusore agere ku nzozi ziwe nkibutse neza ko ubwo iki gihugu cy'Uburusiya cyangwa Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviyete n'icyo gihe zari zihanganye n'ingabo za Hitler hari mu gihe cy'intambara nibwo Joseph Stalin wari uyoboye igihugu cy'Uburusiya yahamagaza abaturage kurwanira igihugu cyababyaye bagahaguruka bakegura intwaro nubwo bari abasivili nta myitozo ya gisirikare niko byaje kugenda uyu musore nawe yaje kubigenderamo nyine agera ku nzozi ziwe ni ukwinjira mu gisirikare nkibutse neza ko iyi nkuru nzayikugezaho yose ko yakabaye nkayikurangiriza sinzi ngo izagira ibice bingahe ariko byose nzabikugezaho nkibutse neza ko iki ari igice cya mbere naho mu gice cya kabiri uko byaje kugenda uyu musore amaze kwinjira mu gisirikare ataye umukunzi we